byatangiye wondi nkunda kwita nitwaga gutera cyo gena ko na football byatare ibaze ko ni nakoraga ibintu bya production ndi mu rugo nyine nkoresha imashini bisanzwe nitwa ngo Evydeckspro kubera ko nakundaga football ndavuga ngo mara kwitwa izina ry'umukiri yeah nibwo muri 2016 nibwo nahuye na Fazo ari umuhanzi niyo riki umuje nawe nkajya ngenda nkareba mu buryo ari gukora nabo nafashe utuntu kuri piano nkaba ndasohotse nyenda shushanyije mu ikaye ijana na karindwi n'ibice bitanu radio ishingiro FM ushobora no kudukurikira kuri murandasi ni y'eshatu akadomo radio ishingiro akadomo com wadukurikira gatanu kuri gatanu aho turi kumwe n'ibyamamare bigiye tugenda tuvugisha ibyamamare bigiye bitandukanye uyu munsi rero twinjiye mu gice cya muzika nk'ibisanzwe tukaba tuje kuba ukora umuziki ukorwa nande umuziki kugira ngo twumve ugere aho biba bimeze neza babyagizwemo uruhare nande murabyumva rero abantu bari kuri radio ko turi muri studio ni Touch Record ikorerwamo n'umugabo cyangwa sikorwamo n'umugabo bamwita Evydeckspro ayo niyo mazina mumuzo cyane yakoze indirimbo nyinshi zitandukanye araza no kuza bikomozaho byinshi araza kuba atubwira reka tumanze tumwakire kuri micro za radio ishingiro Evydeckspro yo yo umeze neza fresh kabisa nari ayo wana ndagusanze muri studio ndabona umeze neza cyane biraho ngaho nyine abantu abirehenze ya abantu bumvishwe ijwi ryawe Yeah. Ashobora kwibaza ati uyu muntu turi kumwe ni Evydeckspro n'ubundi ariko se mu yandi magambo ni muntu ki? Oh, Evydeckspro ni producer utunganya indirimbo mu buryo bujyanye n'amajwi. Nkaba nkorera muri Touch Record. Ibindi byo bari kubireba. Bamwe na bamwe. Abantu bari kuri YouTube cyane bashobora no kubibona. Cyane cyane ko no kuri radio turameze neza gatanu kuri gatanu Evydeckspro turi kumwe rero ibikorwa bya Evydeckspro kugeza muri aka kanya bihagaze hehe Evydeckspro yatangiye igice cy'ubuproducer cyangwa se gutunganya umuziki ryari naduciremo story gatoya kugira ngo dukomeze n'ikiganiro nabirangije nyirangiza kwiga secondaire muri 2014-2015 nibwo natangiye gukora ibintu byanjye na production muri Murandi Limited zakwava ari bwo naje muri Touch kugeza n'uyu munsi. Umuziki kugira ngo ujye kwiga icyo bita audio production. Ntabwo nabyize n'Imana. Nayo aho kibwo nakari kanyuzemo nako bitubwireho byaje gute kugira ngo ni wa mugi. Taranyese taranimuze ukuntu ibintu birikora ntabwo wamenye uburyo bizo gusa nyine ntabwo buraho kopera utuntu tumwe na tumwe ariko ibyinshi na sinzi ukuntu byaje usibye kugenda nk'opera rimwe na rimwe bamwe mu ba producer bagenzi banjye agastori gato ya kuri ibyo bintu kugira ngo ubu uriyo nona nashushanyaga mwika y'ubundi amanota yo kuri piano tujyaheza duha ku gastori gato abantu bakeneye kukumva uburyo Evydeckspro yaje mu muziki byatangiye wondi nkunda kwita gutera cyo gena ko na football byatare ibaze ko ni nakoraga ibintu bya production ndi mu rugo nyine nkoresha imashini bisanzwe nitwa ngo Evydeckspro kubera ko nakundaga football ndavuga ngo mara kwitwa izina ry'umukiri yeah nibwo muri 2016 nibwo nahuye na Fazo ari umuhanzi niyo riki umuje nawe nkajya ngenda nkareba mu buryo ari gukora nabo nafashe utuntu kuri piano aba ndasohotse nyenda shushanyije mu ikaye byagiye biza nyine gutyo ni inkuru ndende cyane well kugeza kuri ubu ngubu Evydeckspro ubu ngubu twavuga ko mu ndirimbo yibuka zagiye zimenyekana cyane byibure shanu yibuka ari nk'izihe ko ari nyinshi ra ngiye gutangira ku za kera kiryabarezi ya Amaze de Black ifoto Mr Kagame na Danny Vumbi indirimbo ya Clarisse Karasira yitwa Gira neza ni nshyashya ya Mr Kagame iri hanze ubwo nayo ndayivuga yitwa igitekerezo ni nyinshi ari nizo mugenda nibagirwa Evy feedback iyo umaze gukora indirimbo igasohoka ukabona ibaye hit kuri wowe feedback cyangwa se
comment biziba zihagaze sha biranshimisha cyane byatari ya ku buryo nabyo bima motivation yo kongera gusubira mu kazi ko ziramutse mbona zi flopinze since ko nakongera kugira imbaraga zibyuka ngaruka muri studio waje mu kibuga 2016 usanga aho aba producer bari mbarwa bari bakeya ariko bafite amazina akomeye kugira ngo uze ukomveka abahanzi nka ba Maji aba Mr Kagame nabandi bakomeye nk'ibyamamare irihe banga bakoresheje ndakeka ari ibintu byiza nakoraga nange ari ni ibintu ngonze cyane ngashira ibintu narakoraga cyane ya bamwe nkana bavugisha aza kumva ibintu ni sawa akifuza ko tuba twakorana ya sobanuriraho gato y'abantu badukurikiye kuri radio ishingiro gutunganya umuziki nk'umunotumwe nize process cyane izenzira uca mu munotumwe ndashaka kubidusobanura mu munotumwe samari y'umunotumwe kugira ngo umuntu yumve ati igihangano kugira ngo kiza ari footage cyangwa se ari twakita nk'igicupuri kiba indirimbo ya nyayo bica mu zihenzira ahani abandi bwa mbere nyine no kubanza kuhuye n'umuhanzi ushaka gukora iyo ndirimbo kuririmbira ukabyumva mugana ibitekerezo ukamukorera instrumental bitewe n'ukuntu ari kuririmba mukajyanirara mbese igice cya kijyanye no gucura beat cyangwa gukora instrumental iyo kirangiye hajya igice cya record ubundi none ari naho dukunda guta igihe kinini ku noneho kuko afite igitekerezo kino ashaka kuririmba nanye mfite igitekerezo cy'ukuntu mva yabirima tukabihuza no tukara kwavamo ikintu kimwe kizima ya indirimbo igasohoka kabisa urumva iyo rangiye ibyo guhuza beat na record ukora icyo bita mixing noneho ibyo bintu byose ku buryo bizasohoka bisona neza ya ibyo mastering hari umuntu uri mu cyaro kugeza kuri ubu ngubu utazi iby'indirimbo utazi niyo mpano yo kuririmba uko byifashe akaba avuga ati byibura ubwo radishingira igeze kuri Evydeckspro imubajije ati ubu ngubu producer yaba yafasha umuntu utafite igitekerezo na kimwe cyo kumuhanzi kuba yaba umuhanzi ibyo bintu byashoboka birashoboka cyane ariko biba byiza nawe iyo ubyifitemo ufite icyo gitekerezo nyine muri wowe gute bishoboka gute kuko ushobora kuza nka kuremarema bitewe kuko twe abenshi nako ni na bose baba biza ibintu bijyanye no kuririmba urumva ushobora kujya nkora nk'akantu nkumbwira agasubiremo gutya na gutya ku buryo ikintu cyiza ari kizima urugero gato wamwandikira wamwandikira bisaba n'ijwi se wari muremera ukaririmba rikabuze naririmba akajya asubiramo nkagerageza uburyo biraza kuza bimeze neza birakunda cyane ariko bibaye byiza nawe yaba afite ubwo bushake noneho ibyo bintu biba bihenze kurusha ibyo umuhanzi usanzwe biravunanye cyane ibyo ngibyo byo nawe urabyumva hanyuma wenda watubwira gatoya niba hari umuhanzi nawe wishimira ko waremye niba hari ukavuga ati ngo kiriya gihanga igicuruzwa ku isoko nagishyize hari aho ngaho ni ibanga ryacu ryo ngiri arahari se barahari uvuga ati iki gicuruzwa nagishyize ku isoko biranshimisha kabisa barahari ko ni ibanga ubwo mva rigize ibanga ariko nyabona umukinnyi ntacyo bitwaye ayaho uzaze ngo ureme nawe ngo ukire tandukanye hanyuma Evy ibibazo nka bitatu bya nyuma umuhanzi wakugoye muri iyi kariyeri ibyo byose ubu ni umusitari ninde ukunda kugorana muri recording ntabwo ari ukugorana ntabwo nabyita ko ari ukugorana ahubwo wenda yumbaza ngo umuhanzi dukorana ngo nshaka kuba nahagumana nawe muri studio wakugoye hari ukuntu umuntu uzi ukabona indirimbo muyikoze nk'umunsi wose iminsi ibiri cy'umweru ntabwo ari uko aba yangoye ahubwo ni uko story ziwe nazo ziba zatumye dutinza akazi kungora byo ntabwo biba birimo nta muntu wari waguca challenge ya umuhanzi muri aka kazi abo nkorana nabo bose kabisa ikintu kijyanye na studio time ya studio kabisa ikoreshwa ku gihe hanyuma umuntu wari ubikomojeho wumva nyine kabisa ukavuga ati ntusetsa n'ahamaje imagine afite story nyinshi cyane muri studio ntabwo ujya urambirwa wapi ni iki wigira kuri amaje cyangwa wigiyeho muri iki gihe ni umuntu wumvikana cyane kandi akunda kubaha nyine ikintu uba wamukoreye nyine yubaha producer cyane nanjye wenda isomo nakuramo nko kubaha nyine umuntu nsanze mu murimo wiwe tu
hanyuma Evy hari nabikomojo kareko kuhera 2016 wasangaga cyana gatanu wasangaga umuziki nyarwanda bigoranye cyane nari no kuma radio station cyangwa se kuma platform agiye atandukanye kuba wanakinga ugasanga indirimbo zo hanze nizo zikinirwa cyane ariko kugeza kuri ubu ngubu revo y'umuziki nyarwanda yarazamutse ukuzamuka kwayo duhita tubura ikintu bita collabo nabahanzi babuhanzi usanga collabo zaragabanutse nk'umu producer nk'umuntu urebera entertainment hafi cyangwa uhorana nabyo iki kibazo wakivuga hiki agaraga ruko koko vuba ko zagarutse ahubwo abona ari badashaka nyine kuba bakoriza collabo kuko nago mpamya ko ari cyo cyatumye zigabanuka kubera ko umaze gutera imbere cyane aho gutwakabaye noneho ziyongera ahubwo umenya biterwa n'ubushake bw'umuhanzi hanyuma ku kijyanye n'abahanzi umubare wabo warazamutse cyane nk'aba producer iyo ndabyumviye umugati wabonetse namwe muri ishima uku kuzamuka cyangwa se gutera imbere ku impano nyarwanda nk'aba producer mu bifata gute kuroba nta bantu bitashimisha hanyuma ari kugasanga hari aba producer bagirana bari amafaranga ariyongera gusa icyo tomo muri show busy dusangamo utuntu twinshi tutandukanye akabenshi bazi muziki babyita utuzu yaba mu itangazamakuru yaba mu bahanzi two tuntu twose tugiye tubamo ku bijyanye na production abantu baba producer ikintu kijyanye na nikambyita imihari cyangwa se kugirana ishyamba ibyo bintu nabyo bijya bivugwa rimwe na rimwe bivugwa n'abantu bahanze ariko bazo sinje si aba producer bo mu Rwanda mubanye gute Nubona ko nsize proje mu kanya nje kuguha interview nubona ko mugenzi wanjye byibuze arimo aramfasha no kweditinga ibintu ndi ndakora ndashaka kubaza uburyo mukorana imikoranire yanyu hagati yanyu urabona ko kubahanzi barafashanya yaba ariko none mu buryo bwa production mukorana muti sindi kumva icyo kibazo ndashaka ni ukuvuga ngo ubusanga kubahanzi yaba abahanzi nyarwanda bafite ikintu bafatanye cyangwa ubufatanye mu bahanzi ufatanye mu itangazamakuru ko mufatanye mu kazi ariko kose muri production umuntu uri kutwumva bavuga ati hari ikintu umuntu yumva indirimbo yarakozwe n'aba producer barenga batatu ibyo bintu babyagenze gute ngo ubufatanye bwo kumvikara nyine urabona ko hari igihe umva ikintu utari buze kuba wihagije ko wagikora bibaho ku buryo ushaka kujya gukenera ibitekerezo by'undi muntu bibaho kenshi ibyo byumva mu Rwanda ukumva indirimbo nyinshi ziri kuza inyuma harimo Bob Pro ni umuntu ufite experience cyane mu bintu bya mixing na mastering nziza kabisa dukunda cyane rero ukavuga wenda reka ino ndirimbo nifashishe wenda Bob nashyiraho cya gitekerezo cyiwe cyangwa ni mu producer wariwe wese ukaba wamwegera ukamubwira dire project cyangwa gutya mfasha tuyikuremo hano nta bintu bindi biba birenze kuko dukora umwuga umwe kandi twese turumvikana nta kibazo kijya kizamo kabisa nyine okay ako kantu usobanuriye harabumva ko ubu Evydeckspro yakuze indirimbo ariko wenda ushobora kugira ute kwihavana nk'umuhanzi ukayijyana ku wundi mu producer aho cyo gihe Evydeck ntagagirira ishyamba mu producer wundi ndari nje wiyijyane cyane umuhanzi ayijyane ndabaza nge se ubu yimuhaye ni wowe umuyimuhaye akambwira ngo yishyirekana aka cyangwa waravuga ati ushobora kuyima cyanjye nkayijyanira birashoboka urumva hagati yanjye nayo bari mu bwumvikane kandi ntabwo najya kumuha project ngo yishyire undi muntu nabishaka nabishaka nabyihorera akubona yimuhaye nuko nange icyo gitekerezo nari ngifite ubwo bisanze kubifata nk'amashyari byo rwose wapi ntabwo ari ko biba bimeze ahubwo n'abazifite baho ngaho kwishingira bari ama studio bajye batuzanye bivuze ng'indirimbo ishaka gukorwaho n'aba producer benshi kubwumvikana birashoboka cyane rwose hanyuma wenda dusoza tujyana dusoza kuri ingingo ibikorwa byawe muri iki gihe bihagaze bite ushaka Evydeckspro yamusangahe itwikiri twaratwitsa aho gukanongere ya nikunda cyari muri tachi dukorera hano Nyamirambo kuri muri tachi fatanya na Beka bindi ku mbuga nkoranyambaga nkoresha Evydeckspro kuri Instagram akoresha Evydeckspro no kuri Facebook ku mbuga zanjye zose ni Evydeckspro cyazo nuko kujyandika iza ko bagora no kuza kubasobanurira akubwo niba uri icyamamare wanditsemo Evydeckspro uhita uzamuka agafoto agafoto kareta kaza navana yagusa ukimara kubyandika
Hanyuma ni iki wabwira abakunzi b'umuziki nyarwanda ari na ukora? Kudushyigikira nyine tu cyane mu muziki wacu ugatera imbere ukagera ku rwego rushimishije cyane kurenza aha ngaha tugeze. Urakoze cyane. Urakoze nawe.